Ubushakashatsi bwakozwe muri 2009 kwihezwa n'akato bikorerwa bafite virusi itera sida bwagaragaje ko byari hejuru ya 60%, naho ubwakozwe muri 2019-2020 n'urugaga nyarwanda rw'abafite virusi itera sida RRP Plus bugaragaza ko byagabanyutse bijya kuri 15%. Gusa nubwo byagabanyutse, bamwe mu bafite virusi itera sida bavuga ko mu mashuri yisumbuye barikorerwa na bagenzi babo n'abayobozi b'ibigo by'amashuri nk'uko babishimangira. Akato karacyara ahantu hose nk'icyo gihe ngo hari akato gateye ubwoba. Iyo uri umwana wiga muri secondaire abenshi kubiga interna ubusanga n'abayobozi ubwabo baguha akato. So nahawe kato bagenzi banje harabatarahise babimenya, ariko ku bantu babashije kubimenya baguha kato bakibaza uburyo ugomba kuba bumva ubuzima burangiye. Naje kujya ku kindi kigo bitewe nuko nabonaga ikigo ndiho biri kungora gufata imiti, ngiye ku kindi kigo noneho imiti kwibika birangora kurushaho. Animateri ari ikibazo kugira ngo babimubwire. Ubwo icyo nakoze ni iki, nasabaga umushya buri wa gatanu aramaze kubihora ubasaba umushya uhari usaba umushya. Mwicaza ku ruhande bimubwira mu ibanga, bimubwiye mu ibanga. Directeur ni wanyihamagariye mu ishuri ndagenda mvugana na directeur imeze bite ambaza makuru yose ndabimubwiye nawe kuko numvaga yabimenye we animateri yarabwiye directeur. Directeur ugahita anshyira externe navuga ati ntabwo waba muri iki kigo, icyo nicyo kintu cyanambabaje kuko ari cyari kigo nkunda cyane cyo muri Kigali. Mugisha Hakima Amini ni umuganga ushinzwe gukurikirana abangavu n'ingimbi bafite virusi itera sida mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC, avuga ko bahugura abayobozi b'ibigo by'amashuri kandi ko abanyeshuri bakwiye gufashwa kubona imiti ku buryo buboroheye. Mu burasirazuba hafi y'ibigo byose twabashije kuba twarahuye n'abayobozi b'ibigo by'amashuri abadirekteri tukagenda tumarana iminsi 5 turi kubigisha. N'ubu ngubu tuvugana hari icyiciro kiri mu Bugesera kiri kwigisha ku bijyanye na virusi itera sida bigisha abayobozi b'ibigo by'amashuri. Abo bana ukuntu bakwiye kubaho nibisanzwe nko kubona nk'abandi bana, ariko ikintu cya mbere gishoboka ni ukorohereza umwana kufata imiti yiwe, kandi uko afata imiti yiwe bikaba byaviramo na bagenzi biwe kumva yuko uwo mwana ari umwana nk'abandi, bakabigisha cyane cyane nka ziriya club anti-sida zikaba zakorwa, ariko banabagiramo inama z'ukuntu bagakwiye kuba bafata umwana ufite virusi itera sida. Ahubwo ni ukumva yuko niba afata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida nta kibazo kirimo. Ubushakashatsi bwakozwe n'urugaga nyarwanda rw'abafite virusi itera sida RRP Plus mu mwaka w'2019-2020 bwagaragaje ko akato kagaragaye ku kigero cya 13%. Muri rusange urubyiruko ni 48%, abagore ni 22.4%, abagabo ni 34.8% bafite virusi itera sida bakorerwa ibyo bikorwa byo guhabwa akato. Kugeza ubu muri rusange mu Rwanda ubwandu bwa virusi itera sida buri kuri 3%. Kazungire Mercedes, Radio Salus.